Ibihe byiza, twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze no kubashimira kuri mwe mwese mudahwema kutwereka ko mudukurikiye mu biganiro byacu bitambuka kuri YouTube channel buri munsi. By'umwihariko rero, uyu munsi tugiye kurebera hamwe intimba z'abagabo bivugwa yuko baba bafite igitsina kirekire. Hari benshi rero bajya bibaza impamvu usanga hari abagabo bafite igitsina kirekire, cyangwa se bamwe bakavuga bati ni imiti basigaho kigakura, n'abandi bibaza bati, cyangwa se hari n'abandi usanga bavuga ko bitewe n'imyitwarire n'uburyo ugenda witwara, hari igihe ngo ushobora gukora ibikorwa runaka bigatuma igitsina cyawe cyakura kikarenza impuzandengo y'ubundi y'ibitsina gabo, cyangwa se y'igitsina gabo kigomba kuba. By'umwihariko rero, turareberamo ibintu byinshi. Hari aho usanga n'ubundi, uko ubushakashatsi bubigaragaza, igitsina gore n'ubundi kiba gifite santimetero, cyangwa se kiba gipima santimetero ziri hagati ya 5 na 10, ariko ubushakashatsi bukaba bwaragaragaje ko hari aho usanga hari igitsina kiba kiri gifite santimetero 17, ndetse yewe zirenzeho. Ese iyo bimeze gutyo, ufite umukunzi harimo intera ingana gutyo, byitwa cyangwa se bigenda bite? Cyangwa se iyo washakanye n'umuntu ugasanga bigenze gutyo, mwitwara mute? By'umwihariko rero, ni ubushakashatsi tuze tukarebera hamwe bwashyizwe hanze n'umunyamerika witwa Mendezeta. By'umwihariko rero, harimo ibintu byinshi agira abantu inama ndetse n'uburyo bakitwara. By'umwihariko, mbere yuko dutangira, nkwibutsa ko nimba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro YouTube channel utakora subscribe, reba hasi ukande subscribe, ndetse kandi wibuke gukanda akazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Nawe nyandikira mpumuza mbaye ikaze mujye kure kugira ngo turebere hamwe intambara z'abagabo, cyangwa se ibibazo byinshi bahura nabyo ku bagabo bafite igitsina kirekire. By'umwihariko reka dutangire. Ese mu by'ukuri wowe, iyo utekereje ku mugabo ufite igitsina kirekire, umubona ute, cyangwa se ubyumva ute? Twandike muri comment. By'umwihariko, hari benshi bumva ko mu by'ukuri abagabo bafite igitsina kirekire aribo baba bashoboye, cyangwa se aribo baba aribo bantu banyuza abari mu gikorwa cy'abashakanye bigatinda, ariko mu by'ukuri ngo siko biba bimeze bitewe n'uko ubushakashatsi bubigaragaza. Icyakora ngo hari benshi batibeshye, cyangwa se ngo ibyo ngibyo biba byavuzwe haruguru ngo ntabwo benshi baba bibeshye, kuko inzobere mu bigendanye n'ibitsina wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba yitwa Mindezete nk'uko twamugarutseho haruguru ahangaha, abigaragaza ko yerekana ko mu by'ukuri ngo ahubwo bamwe mu bagabo bafite ibitsina birebire cyangwa se bingana umusozi ngo bahorana amaganya. Kubera iki bahorana amaganya? Ahangaha yavuze ko ku buryo umugabo iyo afite igitsina kirekire cyangwa se kinini, mu by'ukuri ngo atari byo bintu byatuma ashimisha umuntu bari kumwe, cyangwa se umukunzi, cyangwa se umugore mu buriri, ngo ahubwo iyo ngiyo ngo ni imyumvire ituma abagabo benshi bameze batyo, cyangwa se bafite igitsina kirekire, bahura n'ibibazo byo mu mutwe byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'uko biyumva ndetse kandi uko bibona muri sosiyete. By'umwihariko rero, ngo abagabo bafite igitsina kinini ngo bakunzwe kugaragazwa cyane muri sosiyete ngo nk'abantu bahiriwe, kuko bivugwa yuko aribo babasha gushimisha abo bakoranye icyo gikorwa. Ibyo ngibyo ngo ni ibivugwa n'abantu bafite igitsina gito, bigaragara yuko bihebye, ariko ngo impamvu ingana uro, cyangwa se impamvu nyamukuru ubundi, ngo burya ibyo ngibyo ngo biragatsindwa cyane kuba waba nyirabayazana yo ku giti cyawe w'umugabo kuba utashimisha uwo mwashakanye, kuko ibyo ngibyo ngiyo bitagenze neza bivaho kurindimuka k'urugo rwanyu, cyangwa se k'urukundo rwanyu, cyangwa se k'umubano wanyu mufitanye. Muganga Desert rero, ufite impamyabumenyi y'ikirenga mu bigendanye n'ibitsina, we ahangaha agaragaza ko ibyo kugira igitsina kingana umusozi, ibyo ngibyo ngo byongera umutwaro ukomeye cyane kuri aba bantu bafite igitsina kirekire cyane, ndetse kandi ngo baba batekereza ko ibyo babitezeho byinshi mu bigendanye n'icyo gikorwa, nyamara ngo biba bihabanye n'ibikorerwa mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. By'umwihariko uno muganga, ndetse kandi bikavuga ko ngo anafasha abantu mu bigendanye n'ubuzima bwo mu mutwe ku ngingo y'imibonano mpuzabitsina, ahangaha rero aganira n'ikinyamakuru HuffPost, ahangaha akaba yaragaragaje uburyo bamwe mu bagabo bafite igitsina kinini bakunze kuba bikoreye umutwaro ukomeye cyane w'uburyo sosiyete ibafata, ndetse kandi ibyo ngibyo bikaba biba bihabanye n'ukuri ku buryo igikorwa cy'abashakanye kiba kimeze ku buriri kuri bo. By'umwihariko uno muganga rero akaba yavuze ko mu by'ukuri abantu yakira umunsi ku munsi benshi ngo baba bafite igitsina kinini baba bahuriye ku bibazo byinshi bigiye bitandukanye, aho mu by'ukuri ureba ugasanga ibibazo byabo bahura nabyo biba bitandukanye, yaba ari uko bagenda muri sosiyete, yaba ari uko imibonano mpuzabitsina ikorwa, ugasanga birababangamira, ugasanga akenshi na kenshi iyo bayikoze bababaza abakunzi babo cyangwa se abo bashakanye, nyamara nabo batabishaka. Muganga Dazeti ahangaha asobanura ko mu by'ukuri igitsina cy'umugore ngo kiba gifite uburebure buri hagati ya santimetero zigera ku 10. ndetse n'eshanu nk'uko twavuze haruguru. Ni mu gihe rero hari abagabo usanga bafite igitsina gifite santimetero 17 ndetse kandi zinarengaho. Ibyo ngibyo rero ngo bivuze ko umugabo ufite igitsina kireshya gutyo ngo akenshi na kenshi ngo igikorwa ngo cy'abashakanye mu by'ukuri ngo iyo agikoze atitonze usanga ababaza umukunzi cyangwa se umugore. Ibyo ngibyo bikaba byatuma ibyakavuyemo ibyishimo aribyo bivamo akababaro. Muganga Desatire aha ngaha avuga ko mu by'ukuri ngo iyo urengeje iyo ngano ntera ngo ushobora kuba wageza ku gice gihuza igitsina gore ndetse n'ababyeyi, cyangwa se mu ndimi z'amahanga bizwi nka cervix. Ibyo ngibyo rero bikaba ngo bishobora kubabaza igitsina gore. Kubera rero ibyo ngibyo ni bimwe mu bintu byinshi ngo bituma abagore bababara cyangwa se abakunzi banyu bababara. Hakaba hari n'uburyo mu by'ukuri utakoramo imibonano mpuzabitsina cyangwa se position runaka bitewe ngo n'ingano y'igitsina ufite, kubera ko ngo ushobora kubabaza uwo no gukorana imibonano mpuzabitsina. Muganga Desatire aha ngaha avuga ko ibyo ngibyo ngo bituma umugabo agenda agira ihungabana rikomeye cyane ryo kumva ko mu by'ukuri igihe cyose agiye gukora imibonano mpuzabitsina n'umukunzi cyangwa se n'uwo bashakanye, mu by'ukuri aba atekereza ko itari bumushimishe. Ku rundi ruhande ariko, mu by'ukuri ngo abagabo ngo baba bafite igitutu cyo kubaho uko sosiyete ibitekereza, cyangwa se nk'uko abantu babatekerezaho mu gukora imibonano mpuzabitsina, ngo baba batekerezaho cyane nk'abantu bemeza abo barimo gukorana imibonano mpuzabitsina. Ariko ku rundi ruhande ngo ibyo ngibyo mu by'ukuri ngo biba bihangayikishijwe cyane mu kubabaza abo barimo gukorana imibonano mpuzabitsina. Ngo niko imitekerereze y'abagabo bafite igitsina kirekire babitekereza. Ariko ngo ibyo byombi akenshi na kenshi bituma uwo mugabo yumva afite ipfunwe, cyangwa se bikaba bitekereza ko, cyangwa se akaba atekereza ko hari abantu bamufata nyamara uko we atari. Muganga Desate rero ahangaha akomeza avuga ko abantu benshi bafite icyo kibazo bagirwa inama yo kujya babanza kugira cyangwa se kuganira n'abo bagiye gukorana imibonano mpuzabitsina kugira ngo iki gikorwa kibashe kugenda neza. Ahangaha kandi avuga ko utitaye ku ngano y'igitsina, mu by'ukuri ngo uba ugomba kubanza kuganira n'uwo ugiye gukorana nawe imibonano mpuzabitsina, ukabanza mukaganira ku bibashimisha ndetse n'ibitabashimisha. Aya ngaya rero akaba ariyo aba ari amahirwe mu by'ukuri afatika aba ari hagati y'abagiye gukorana imibonano mpuzabitsina, kugira ngo imibonano mpuzabitsina cyangwa se iki gikorwa bagiyemo cy'abashakanye kibashe kugenda neza, buri wese ku ruhande rumwe yishima. By'umwihariko aha ngaha ni kuri Umumu Thierry. Nkwibutsa ko nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uyu YouTube channel utakora subscribe, reba hasi ukande subscribe, ndetse kandi ukanda akazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Nanjye ndetse Muhumuza, ndabashimiye cyane.